Fatira mucho kurya banga hise ku munsi hari gihaza babiri ubundi batatu bane this is a place yari benchi ni batandatu ku munsi nago biba bigenda neza nago haba hari mu maruzi kereka igihe cy'abantu bateka baje benshi baza gufata ibiryo the first and second one Ba uru horo rero ko umuryango wagiye wiyongera abana bavuka hari yaza kuba hatoya bitamo gushaka nahanga bubaka aka kazu gatoya uramo ni ifuru njya mu gihe cyo guteka umugati ushobore kunganira kare aka restaurant kari hirya hariye